reka tubasuze mwe mukomeje gukurikirana ibiganiro ndetse n'amakuru bitambuka ku muyoboro wa YouTube Kagabo Comedy. Uyu ni umwanya w'amakuru mugiye kugezwa nanjye Ritadi Kopro Ramperi Kagabo mfatanyije na Manirakiza Jean de Dieu. Manirakiza, reka amakuru yacu tuyahere mu ntara ya Kimihurura aho inama ikomeje kwihanangiriza inama ngezi zayo itanga umupuri. Turaza kunyarukira kandi mu ntara ya Kibitoki tubabwira yuko ibitoki n'imyumbati bikomeje kutajya imbizi nyuma yaho igitoki kivuze yuko gikundwa cyane kurenza imyumbati. Ese ninde nyirabayazana w'amakimbirane akomeje kwiyongera hagati y'inkoko n'ingurube bipfa kutabyara kimwe? Aya makuru nandi tutababwiye ni mukanya ku buryo burambuye. Ikaze ku buryo burambuye mu makuru yacu. Nkuko twe tumaze kubabwira mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yibandaho, reka twumve ya nkuru twababwiye ku buryo burambuye yateguwe na mugenzi wacu Jean Pierre Kagabo. Benshi bavuga yuko ifite igisembesembe kigira umunyu ukundwa na buri wese, ariko byagera ku murizo cyangwa se muto yayo ugasanga ukundwe n'abana bakiri batoya. Ndavuga mutaka mugore ukundwa n'umugore cyane, akaba afite iruhu ndetse rukorwamo imyenda ndetse n'inkweto. Ni inama nta kindi mvuga mu ifamu cyase mu rwuri rw'umuturage utazi amazina ariko utashatse kwivuga kubw'impamvu z'umutekano we bwite. Yavuze yuko ibi ngibi bashaka kubikora mu rwego rwo kuzamura igiciro cy'inama ze, ariko mu makuru twahawe n'abaturage baza amakuru y'inama bavuze yuko ikomeje kwimya ihene zabo ndetse n'inama ngenzi zayo, bityo zikayitera ubusembwa kandi bitari bikwiye. Amakuru dukesha ikinyamakuru Rwazana Kid nuko bivuga yuko iyi nama ishobora kubikora ibintu bidasanzwe bizwi nk'amabanga y'abashakanye, nyamara ku nyamaswa siko biri. Amakuru yacu tuyakomereze kandi kuri uru rwuri ruvugwamo ihene ikomeje gutanga isomo ku zandi ihene ngenzi zayo ibizi nk'amashashi y'impeshyi, irakubita imipuri ntacyo yikanga. Ese ibi byaza gucura iki gihe ba nyiri amafamu cyangwa se borozi baba batagize icyo bakora ku nzuri zabo? Bahaye ikaze dukoreze ubutaha.